بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد ذكر حديث حديثا من متننا رياض الصالحين أو تلمو مرجان قويت باب المراقبة نمرجان قويج شباب نكيد قا كم يقول المؤلف رحمه الله وما عند سجده الله مجري المي عند عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه حديث حسن رواه الترمذي وغيره حديث يفوي أبي هريرة وصحبة وإن يواجه لك فكن محمد صلى الله عليه وسلم أهد تبقير يكن محمد صلى الله عليه وسلم يفوز من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه إسلام nuko areka ibitamureba hadityo yakiriwe na teru n'abandi bagiye batandukanye iyi hadityo irimo imana muhammadinusorera arihi wa salam umwanditsi ari wa aliyamu nawirahamu aho yari muri uyu muryango nka kimwe mu bishimangira umuntu kwirinda imbibi z'imana iby'imana yatuziririje kwirinda kubyinjiramo muri byo harimo kwirinda kwinjirira ibitakureba uyu ni umugenzo cyangwa se ni ingeso ahubwo ntabwo ari umugenzo ni ingeso ya bamwe mu bayisilamu aho usanga umuntu ashaka gucukumbura n'ibitamureba ibingibi ntabwo ari ingeso y'umuyisilamu mwiza iyi ni ingeso mbi ubuyisilamu budashyigikira dore ko mutumisomo aho ariwe wasanga kugira ngo abishimangere neza yavuze ko ubuyisilamu bw'umuntu budashobora no gutungana igihe cyose areba ibitamureba igihe cyose yita ku bitamureba akurikira akurikirana ibitamureba ibyo bita atatabu atatabu ukurikirana n'ibintu bitakureba ugashaka kubyinjiramo cyane ibi ngibi ni umuco w'ubuyisilamu budashyigikira n'ubuyisilamu bw'umuntu ntibushobora kuzura igihe umuntu afite intongesambi dore ko iyi n'ingesambi idakwiye k'umuyisilamu wemera imana akayemera n'intumwa y'imana kandi ikindi kutita ku bita kureba bigufasha kuba utuje bikugabanyiriza umutwaro abantu rimwe na rimwe usanga ibitaba bifitiye akamaro aribyo bitaho ibiyafitiye akamaro ugasanga nta mwanya wabyo bifitiye ni nayo mpamvu usanga rimwe na rimwe dusigaye inyuma muri ribada kubera rimwe na rimwe gushaka gucukumbura n'ibitatureba uru ni umugenzi umubi ni umugenzi umubi n'umwaya mpayimana muhammad salamu alayhi wa salamu yatubuje kugeza yavuze ati gutungana k'ubuyisilamu bw'umuntu ni uko atita ku bitamurebi bita kureba niki n'ibyo udafite aho uhuriye nabyo igihe ntacyangirika nta ruhare rwawe rubayeho ibyiza ni ukubereka ariko iyi haditi nanone ikintu tugomba kumenya ni uko iyi haditi ntabwo abantu bagomba kuyitwaza mu kubaho nta nama bagirana urugero ubone ni mugenzi wari kugana habi ngo umwihurire uvuga ngo ntabwo bindeba kandi mutume yavuze ko ubuyisilamu bw'umuntu butatunganye igihe yita ku kubitamureba ngo uvuge ati buriya zibarizwa ibye ntibindeba uya ubuyisilamu ni ukugirana inama ariko hari ibindi abantu bajyamo bidafite nawe bihuriye n'umuntu ibi ngibi byiza ni uko umuyisilamu abereka kugira ngo ubuyisilamu bwe aburukore usoroma wasore amahirane abiri na muhammad wa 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 sohabiri wa salamu